nizere ko gahunda zimeze fresh nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana ni Baraka TV nanone ndi Arden Niyonsaba kuri screen izangira ngo mukabona amashusho y'umugabo witwa Azarias n'umugabo twaganiriye ngirango murabyibuka atubwira ibibazo yarafitanye n'umugore we atangira atubwira ko yashimuswe amara gushimutwa akisanga ahantu atazi ikaza kurangira agiye kwa muganga kuko yasobanuye ko abamushimuse abashobora kuba baramugiriye nabi ari nk'iyo mpamvu yisanze kwa muganga akavuga ko yisanze kwa muganga ari muri koma nuko rero twaramwakiriye turaganira aza kutubwira byinshi bitandukanye byateye ibyo byose aza kutubwira ko kugira ngo bigende bityo ari uko yagiye afata umugore we ari mu bikorwa bimwe na bimwe bituma nyine umugabo atabasha kwihangana hanyuma umugabo yabimenya nabyo bikaza kuba ikibazo nk'uko abyivugira kuko avuga ko yazize ibyo yamenye twakonye ikiganiro nawe rero agenda atubwira uko bimeze nyuma yaho dukorane ikiganiro ngira ngo yaje kuba atabwira muri yombi ahacemo iminsi mike ngira ngo dukoranye ibiganiro yaje kuba atabwa muri yombi azira ibyaha batumenyesheje cyangwa se akurikiranyweho ibyaha akurikiranyweho reka mbanze mbyumvise gatoya nk'uko umuvugizi wa RIB Dogiteri Thierry yabitumenyesheje cyangwa se yabitubwiye tariki ya gatandatu mutarama uyu mwaka RIB yafunze umugabo witwa Nshimiyumukiza Azaria w'imyaka 40 akurikiranyweho ibyaha bitandatu bikurikira gucura umugambi wo gukora icyaha cyo kwica goza ku nkecyo bashyingiranywe gukoresha umutungo w'urugo mu buryo bw'uburiganya gukoresha ibikangisho guhohotera wacitse ku icumu rya genocide gutangaza amakuru y'ibihuha ibi byaha uko ari bitandatu arakekwa kuba yarabikoze mu bihe bitandukanye abikorera umugore we iperereza ry'ibanze rigaragaza ko intandaro yo kumuhoza ku nkeke no kugera aho acura umugambi wo kumwica bishingiye ku makimbirane ari hagati ya bombi yaramaze igihe kirekire Nshimiyumukiza Azaria akaba yarifashishaga ndetse n'imbuga nkoranyambaga harimo za YouTube nka bumwe mu buryo yakoreshaga ashyira ku nkeke umugore we ibi byose bikaba byarabereye mu karere ka Nyarugenge umurenge wa Kigali akagari ka Nyabugogo umudugudu wa Gatare uwafashwe afungiye kuri station ya Nyamirambo mu giperereza rikomeje kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha mu bihano ashobora guhabwa ibi byaha uko ari bitandatu bihanwa n'ibihano bitandukanye igihano gikuru muri byo ni igifungo cya burundu igito muri byo ni umwaka umwe w'igifungo ubutumwa rero RIB itanga RIB irasaba abantu kugira ubworoherane hagati y'abashakanye bo rero biba bigomba kuba akarusho kugira ubwo bworoherane no gukemura amakimbirane mu buryo bw'ubwumvikane akaba ari cyo RIB ibasaba ariko nanone igihe cyose umwe mu bashakanye abona ko ayo makimbirane adakemuka ni byiza kwegera RIB kuri station ya RIB imwegereye kugira ngo amategeko akurikizwe ndetse hirindwe kuba havamo ibindi byaha biremereye ikindi kandi tukaba dusaba ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kujya bakora raporo y'ingo zibanye nabi bakajya bazishyikiriza RIB RIB nanone irashimira ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bumaze kumva ko nta cyaha kigomba guhishirwa kandi inzego z'ibanze ubuyobozi bw'inzego z'ibanze hari bamwe bamaze kumva neza akamaro k'iyi raporo raporo y'ingo zibanye nabi bakaba bazikora bakaba bazishyikiriza urwego rwari tukaba tubashimiye tukaba dusaba n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze butaragera kuri uwo muco wo kujya bakora raporo ko bajya bayikora kuko iyi raporo ni bimwe mu bintu ni bimwe mu bimenyetso byifashishwa igihe habaye ibibazo nk'ibi ngibi habaye ibirego nk'ibi ngibi nk'ibyo guhoza ku nkeke hagati y'abashakanye murakoze hanyuma rero nk'uko umaze kubyumva no mu ngabo
yaje kuba ajyazwa imbere y'ubutabera kugira ngo akurikiranweho cyangwa se nanereke ibyo akurikiranweho yaba ari byo kwa gatatu cy'umwe gishize niho yagejejwe imbere y'ubutabera gusa ntago byaje kuba ngombwa ko aburana kuko bararusubitse urubanza kuko yageze mu cyumba cy'iburanisha asanga umunyamategeko we ntago yari yahagera nuko rero avuga ko atari tayari yo kuburana kuko umunyamategeko we atari ahari nuko urukiko cyangwa se abagenzacyaha urukiko ruza kuba rumwemerera kuko kunganirwa biri mu mategeko cyangwa se biri mu burenganzira bwe nuko yaje kuba asobanura ko adashobora kuburana adafite umwunganira mu mategeko cyane ko yari ahari turataha rero maze tumaze gutaha tuza kuba tugaruka n'umunsi nanone imbere y'ubutabera cyangwa se ku rukiko rwa hano n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge niho yaburaniye cyangwa se niho iburanisha ryaberaga n'ubundi akinjira cyangwa se urubanza rugitangira rwiwe yatangiye yibutswa ibyaha aregwa ngira ngo mwabyumviseho amaze kubyibutswa nuko atangira yisobanura ku byaha aregwa agenda ahakana bimwe na bimwe kuko ni ibyaha nk'uko yabisobanuye kenshi none ntabwo yabigiye kure ni ibyaha yarezwe nyuma yo gutangaza akarengane yakorewe nuko rero byakomeje mu gusoma mu kwisobanura ku byaha aregwa yari yunganiwe n'umunyamategeko hari abavandimwe be ababyeyi be ya bose bari bari aho ngaho mu cyumba cy'iburanisha bwashize byagombaga kubera mu muhezo ariko uno munsi siko byagenze yaba mushikiwe yaba papa umubyara ndetse na nyina umubyara bose bari bari muri icyo cyumba cy'iburanisha gusa umudamu we Esther ntabwo yagaragaye mu rubanza nk'uko byari byagenze ubwashize n'ubundi hari hagaragaye umugabo gusa umugore ntabwo yari yahaje umunsi nanone niko byagenze wabonaga ko umugabo rwose ku maso cyangwa se ku maso ubonaga ko nta kibazo na kimwe afite ubonaga nyine amwenyura rwose ya nuko byaje kuba bigenda rero gusomera ibyo byaha bigera kuri bitandatu akurikiranyweho harimo icyo gukoresha umutungo wo mu buryo bw'uburiganya cyangwa se binyuranyije n'amategeko ndetse no guhoza ku nkeke uwo bashakanye harimo guhoza ku nkeke warokotse cyangwa se wacitse ku ijimu rya jenoside nacyo kirimo ndetse n'ibindi gusebanya biciye kuri murandasi cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga nacyo kiri mu byaha aregwa nk'uko maze kubyumva mu kandi kanya kashize ni iyi audio yacu nuko rero uwaburanye amaze kwiregura abavoka cyangwa se abashinjacyaha bamubwira ibyo aregwa ibyo bamushinja ingingo zibihana ndetse nawe arisobanura yunganiwe mu mategeko cyane hari umwunganizi cyangwa se umwavoka umwunganira mu mategeko arisobanura amaze kwisobanura urukiko rwanzura ko n'ubundi azasomerwa cyangwa se imyanzuro y'urukiko izaba ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kabiri ubwo ni kuwa kane w'icyumweru gitaha niho isomwa rizaba wabonaga umuryango we mu by'ukuri yaba papa umubyara ndetse na mama we wabonaga nyine badakomeye mu busanzwe ntabwo bari bakomeye ubona ko nta cyizere bari bafite cy'uko umuhungu wabo cyangwa se umwana wabo ashobora kuba cyangwa se kuzaba yarekurwa gusa umwavoka we nuko nyine bisanzwe yavuga ko bari kubona ndetse no gushaka ibimenyetso cyane ko hari abatangabuhamya batanzwe n'umugore ku muryango naho nimba bazashaka abatangabuhamya simbizi ariko mwavoka yavuga ko yavuganye n'umunyamategeko cyangwa se n'umugenzacyaha bavuga nabo ko hari ibyo bazatangira ibimenyetso
ubwo niba ngombwa cyangwa se niba atanga ibimenyetso since nimba ari cyo bizatanga simbizi nimba ntacyo bizatanga simbizi uko byagenda kose ibi byose tuzabiharira amategeko kugira ngo tutebere uko yakemura kino kibazo uko byagenda kose ikibazo kizakemuka byanze bikunze no mugabo rero byaha byozwe ngira ngo wabyumvise n'ubundi ngo yagiye abikorera ku mbuga nkoranyambaga mu biganiro bitandukanye yagiye atanga gusa n'ibindi yakoze mbere y'uko aza ku mbuga nkoranyambaga kwaza kunyeke umudamu we gukoresha umutungo w'urugo nabi ngira ngo ibyo yabikoze mbere y'uko aza kuri kamera ageze kuri kamera n'ubundi yongera akora ibindi nk'uko byanditse bamukurikiranyeho ngira ngo bazagenda batubwira cyangwa se tuzagenda tumenya ku gahunda z'iminsi uko iminsi igenda yicuma cyangwa se ku wa kane nama aragusomerwa tuzamenya umwanzuro wavuye mu byasomye tuzabagezaho nabyo nta kibazo na kimwe gihari nk'uko umukuru wa Liberal yabivuze cyangwa se yaburiye abantu abafite ibibazo mu ngo mugomba kujya muri potinga kuba ku nzego z'ibanze cyangwa se inzego z'ibanze nazo zikamenya ibibazo biri mu baturage by'umwihariko mu ngo kuko mu ngo ho hari ibibazo byinshi gusumbya ahandi hantu niko njye mbibona sinzi kabisa nimba ariko mbibona ariko mu ngo hari ibibazo byinshi gusumbya ahandi hantu nuko uko gahunda zimeze utarakora subscribe kora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho ku gihe nimba nta kibazo iyi video zacu ujye zisangiza abandi nabo kugira ngo barebe ibiganiro byacu murakoze cyane abadukurikira bari mu Rwanda dukurikira bari hanze y'u Rwanda ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha mwinshi cyane ya murakoze aka twashimire ku bitanje cyangwa se ku rukundo mutugaragariza umunsi mu abantu b'ingenzi mu abantu b'agaciro kuri twebwe Imana ibahe umugisha mwinshi cyane wakoze Imana ibahe umugisha n'ukuri Chris Green izanyo mu papa muhareba ntago ari bwa mbere muhamubonye ejo ndi twaraganiriye ariko tugezaho ikibazo yari afite ngira ngo bamwe muri comment mwagiye muvuga ati si ibi bintu nibyo abandi mukaza mutukana abandi mukaza muvuga ati birashoboka cyangwa se ntibishoboka ngiye nakira comment zanyu zigiye zitandukanye uyu mugabo rero ikibazo yadusangije mwakibonye ngira ngo nababwiye yuko ibi nge nabyumvise kera nanga kubifata cyangwa se nanga kubishyira kubabwira ko bagomba kutabishyira muri social media kubwo inyungu z'umutekano w'urugo rwabo ariko biza kurangira habaye ikibazo cy'uko no mugabo yambwiye ko yashimuswe nge nakubwiye yuko naganiriye n'umudamu we ambwira ko afunzwe umugabo ariko umugabo aza kumbwira ko ategeza afungwa mu mateka yatubwiye ko atari yafungwa ngirango yabitubwiye kuri Baraka TV mu kiganiro twagiranye yego azari yatorongeye turakwakiriye kuri Baraka TV murakoze cyane umeze neza ndaho urashima Imana nta kibazo ndabona wongeye kugarura gategeje uko nagusanze ubwashize se kukiri yego ndagenda niyakira ugenda wiyakira yego ariko byakugoye cyane kwiyakira byari bigoranye kumva ari urugendo rwose rw'ubuzima n'urugendo rugoranye byari bigoye rero kujya imbere ya kamera ubwa mbere kandi uvuye muri buriya buzima mwumvishe byari bigoye yego ngira ngo abagiye badukurikira barabona ko ibiganiro byose bakoze bambaye umupira umwe inkweto n'izimwe n'ipantaro n'imwe nabibwiye abantu yego urugendo rwose wakoze n'undi warukoranye iyo myenda narukoranye iyi myenda ngo nta n'icyangombwa na kimwe ufite nta na kimwe hari abantu rero bagiye babona ikiganiro bakavuga bati wenda kujya kuri video call umuntu akaba yakoreraho amabi nkariya ubusambanyi ni ibintu bisanzwe bigiye bibaho ngira ngo twagiye tubona abakinnyi bacu batandukanye ndetse n'abandi ubwo nanze kumeshoninga bagiye bafatwa amavideo bari kuri video call bambaye ubusa n'abandi azariya iriya foto igikuvamo yo kubona umugore nimba koko ngira ngo muri commentaire hari imwe bagiye bandika ko wabura kubeshya nimba koko ari ibyo foto igikuvamo iyo foto ntabwo yamvamo kuko si ikintu nabonye rimwe ndakibonye inshuro nyinshi zitandukanye urumva rero kumva ngo byangora ntabwo byahita bipfa kumvamo kano kanya biragoye kubibona no kubyumva kuko ni ibintu bigoranye noneho ibaza umuntu mubana mu nzu ni ikindi kintu
igiteye nubwoba kuba wabyumva gutyo cyangwa ukabibona gutyo yego ariko umuntu arahinduka wenda ndabyemera bibahije na kurindi abana n'umudamu ni kuriya yarameze yagiye ahinduka nyuma byagenze bite urugendo rwo guhinduka kwiwe urugendo rwo guhinduka ni urugendo narwo narwo ni urundi rugendo nabwo ariko yarameze kuko uko ari uyu munsi ntago ariko yahoze nimba tumubona muri social media ntabwo yayihozemo ahubwo ko agenda agira abantu benshi bari mu bice bitandukanye by'isi niko yagiye arushaho guhinduka icyo gikorwa kikaba kenshi byanamugoye cyane kuba twakomeza kubana ngabone uko agikora nibwo buryo yabonyemo bumworohe bwo gucamo inzu kabiri mu by'ukuri ntago ari amahitamo yanjye abantu benshi bakunze kuyimbaza ngo se ngo kuba mwarakasemo inzu kabiri ni amahitamo yawe cyangwa naye oya yabaye amahitamo ye kugira ngo abone uko yisanzura yabaye amahitamo ye kugira ngo abone uko yisanzura yego mujya ajya kugira ubwo apartage chambre se kuburyo abo bose afatiye chambre n'undi chambre yego hari habaye iki kibazo nyamukuru yayifashe agaragaza iki kibazo nyamukuru cyabaye nta kibazo nyirizina cyari cyabaye ahubwo nasanda avuga ngo pasiteri umuyoboye ngo niwe wamugiriye inama yo kujya mu cyumba cye ngo abivuga ngo kubwa impamvu z'umutekano we kandi nta makimbirane yari yabayeho ubwo rero nahise mbona ko ari uburenganzira bwe bwo kugira ngo akore akazi kuko asanzwe agakora neza ndamureka wigeze subaza pasiteri nimba koko yabimubwiye kuko birashoboka madini batuzaniye nyine hari ukuntu twizera bari abantu bayakoreramo umushumba w'umupasiteri ari ukuntu nyine mugisha inama mbonaho no kubwira abantu ushobora kumugisha inama bitewe n'unarabibonye afite kuko ari umushumba ntabwo bimuburenganzira bwo ko akugira inama ku byo yagusengera urugo aba ari umuntu nkawe cyakora ushobora kumugisha inama bitewe n'unarabibonye umufite ubonaho ariko utazirukira umushumba ngo umufite yaguha igisubizo yagira ute nishobora kugisha inama uri umushumba ariko ntakwikiye ko uri umushumba ukurikiye unarabibonye nkubonamo sibyo kimwe nuko utajya kumushumba ukajya no kundi muntu bitewe n'uko umubona ko yagufasha yego wageze waza pasiteri akubwira ko mu by'ukuri icyo gitekerezo yakimuhaye ntabwo nigeze mbikurikirana cyane ariko hari igihe nari mfite ama audio wajya kwa pasiteri ageze yaganira y'igihe kinini aganira y'igihe kinini yifashishije abandi bantu mu by'ukuri ntabwo nari impari ahubwo bamaze kuganira bamaze kumutega amatwi nibwo bantumyeho mpageze barambwira ati nta kindi kintu tugusabye tugusabye gusaba imbabazi ndabwira ndasaba imbabazi z'iki ndasaba imbabazi ntabwo numvishe ibyo nsabira imbabazi nta nubwo nanjye mwanteze amatwi niba ikindi busabira imbabazi bakomeje kunyotsa igito tu ngusaba imbabazi ndareba nsanga nta mbabazi ndi busabe ahubwo mpina yise njya kumushumba umushumba mukuru wa paruwasi ndamumubwira mubwira uko byanjye cyangwa ati bagukoreye amakosa baba bakumvishe nawe ntibaguhatire gusaba imbabazi muri make nimba wakurikiye neza hari n'uwavuze ati twanze kugaragaza ukuri ngo kugira ngo tudasenye urugo rwabo ariko nta urugo rwubakwa n'ikinyoma urugo rwubakwa n'ukuri ukuri kose iyo ugushyize hanze ukakuvuga niko kubaka ariko nimba nibyo nakubwiye mbere wigeze ubyumva ko hari uwatanze komantere akavuga ati impamvu twanze kuvuga ukuri kose twagira ngo tudasenya ariko mu by'ukuri byari birimo biba n'ibindi byagaragaza ko bigomba gusenyuka kuko ntabwo habayeho kwisubiraho ntabwo babashije kuba bamwegera ngo bamugire inama y'imyitwarire kuko ni umuntu utagirwa inama imyanzuro ye niyo myanzuro ye icyavuze yumva ari icyo iyo ugerageje kumugira inama akutse igitutu akagutuka mboneyeho kubwira abantu bajya batandukanya ubushizi bw'isoni n'ubugare ngo butandukanye bagerageze kumenya neza ikinyarwanda batandukanye ubushizi bw'isoni n'ubushege n'ubugare babitandukanye n'ubutwari hari igihe umuntu abona imivugire n'imyitwarire y'umuntu akamwita intwari ariko ubutwari ntabwo ari bwo ntabwo ari bwo ntabwo ubutwari bujyana n'ibitutsi cyangwa kubangamira abandi nta muntu ufite uburenganzira bwe buri hejuru y'ubw'abandi ahubwo nimba babimenyaga bakamenya gutandukanya
ukurimo ikinyoma umuntu naza kubwira amagambo menshi ukumva vuze byinshi kuvuga byinshi ntabwo ariko kuvuga ukuri mu byo kuri twabirabibonye ikinyoma kirihuta ariko kuri kuratinda ariko kukagira kukajya hagaragara yego cyane kuri kuratinda kandi kajya ahagaragara yego cyane rwose cyane no injana kurindi nagiye mbona muri commentaire rero arimo abagiye ndajyo ndabigarukaho bavuga bati urabeshya wowe wa mugabo we wari warahunze inshingano z'urugo urabeshya wa mugabo we hari giye abantu bazaga gusenga ukabakubita cyangwa ukabirukana sorry ntabyo bya bintu byabaye hazariya uriya ikinyoma keshi ikinyoma kimwe gikunda gusa gishaka abagabo vuba vuba bagishyigikira ntago nigeze dukana abantu mu masengesho kubera ko abantu ari kubirukana bayagezemwo cyangwa batari bayageramo nicyo kibazo nagize ariko ntago kuko nange ndasenga kandi nkunda n'Imana ariko ntituzabona umuntu akora amakosa ngo tumushyigikire kugira ngo tudefende ibye tugira abandi tubangamira cyokoze ntabwo nabangamira umunyamasengesho kuko na mbere yuko atahi wanjye icyumba cyari gihari rero abantu baje gusenga mu byukuri ntabwo ngende yo kubangamira amasengesho ahubwo ndubwo kuyafasha abandi tukayakora n'abandi banteza amatwi ahubwo bantize amasengesho nukuri bayantize ndayakeneye bayagutize urayakeneye yego ndyo kuguhunga inshingano z'urugo byose nabonye muri commentaire abantu na uko ntabwo ariko kuri kuko nta munsi numwe ntigeze mba mu rugo ahubwo ni inshingano ushobora kuba mu rugo ariko ntukore inshingano zo mu rugo ushobora kuba mu rugo nturuhahire yego ushobora kuba mu rugo nturumwitaho ari kuri mu rugo yego icyo nacyo si cyo ntabwo ari uko nyemera kuko nta munsi numwe iwanjye nabwo twigeze dusonza cyangwa se ngo mvuga ngo nahunze inshingano runaka ngo kubera byagenze gutya ubundi iyo uvuga ngo umuntu yahunze inshingano ugomba kuvuga ati yazihunze byagenze gutya ariko kuko umuntu wese tuzi ko ubuzima bw'isi ya none ni ifaranga noneho tuye mu mujyi wa Kigali mu hatagira munsi y'urugo uhunze inshingano urwo rugo rwamera gute ese mu by'ukuri habayeho kuba harabayeho kwitwa ikintu ngo nuguhunga inshingano hari ahantu yaba yaradepoje icyo kirego nibuze ngo ngende nisobanure nk'umunyamakosa simbizi niko abantu baba byanditse muri comment abantu rero niko bameze baravuga abantu baravuga by'ubonye nabonye uwabivuze ashobora kuba yarashingiye ku makuru afite birashoboka ko yaba ari umuntu wa hafi muri famiye yanyu cyangwa bagendereraga yego birashoboka nanone tujye twitonda keshi na keshi iyo umuntu ashaka guhisha ikinyoma agerageza no gukoresha abandi iyo umuntu ashaka guhisha ikinyoma agerageza gushaka abakimutwikiramo ngo kitagaragara rero ni muri ubwo buryo nibwo buryo ndi bubivugemo nibwo buryo ndi bubivugemo icyo bita guhunga inshingano sindade nyicyari cyo ntabwo wahunze inshingano ngira ngo wava no mu rugo ukagenda ngira ngo rimwe na rimwe bavuga ati ibyo wakoreye wabijyanye ahandi ibyo bikagaragaza ko ari uguhonga inshingano kuko ngenda bimenyereye ntabwo umuntu keshi nta muntu uhonga ikibazo ntabwo ndi umuntu wo guhonga ikibazo kandi kiri iwanjye ngomba ahubwo guhangana nacyo nkashaka inzira yo kugikemuramo abandi bati wabonye umugore ari kumenyekana urigiraho ikibazo ubigiraho ikibazo abagabo mukunda kutishimira ko umugore yagira ibyo yinjiza mu rugo kubikurengeje cyangwa ko yamenywa n'abantu benshi kukurusha nabyo bigizeho ikibazo murakoze murakoze cyane ndagisubiza ndanakivugaho cyane njyewe kuba ari muri social media ubu tuvugana mfitemo uruhare nibuze rungana nk'urwa 75% kuko kenshi na kenshi atangira uyu murimo w'iyobokamana iyi nzira yo kumenyekana navuga ko mbifitemo uruhare rwa 75% kuko uyu murimo nanjye ubwanjye ndi umuterankunga wawo yawukoraga ndi umuterankunga wawo nkaba umuterankunga mu buryo bw'amasengesho nkaba n'umuterankunga mu bijyanye n'ubushobozi ntarambona kuri ibyo by'ama video call hari uwo yaba yarabwiye ko mubangamiye
icyo nacyo abantu bakwiye kujya bashishoza azariya umuntu yakibaza wahamiriza udashidikanya umuntu uri kutureba ko asanze umugore wawe kuri video call yambaye ubusa ari kuvugana n'undi mugabo yego ukuri kwanje niko kuri usibye kuko uri gutinda kumenyekana cyangwa gutinda kumvikana bitari rimwe bitari kabiri ari nazo ngorane naje guhura nazo kugenda menye ukuri niko menye ukuri rero kesh abuna kinyoma barakurwanya n'icyo kintu na navuga mu ncamake iyo ugenda umenye ukuri kandi uyu munyakinyoma akaba adashaka guhinduka witegure n'ingaruka zo kumenya ukuri n'ibyo byambayeho nubwo ntari niteze ko ibi byose bizambaho ariko uko narushagaho kumenya ukuri niko ubuzima bwanjye bwarushagaho gutotezwa bwarushagaho gutotezwa ugasanga rero ubwisanzure bwanjye bwabuze nubwo urugo rwanjye ntibuhari kugeza ubwo yabujije n'abana kumvugisha yarafashe icyumba cye kugeza ubwo afata uburenganzira bwo akabukandageza ubwanjye akajya azana abantu mu gice arimwo babana mu iyo timu baba bazi ko ndi mu nzu bakantuka n'ibintu bigoye bakantuka ibitotsi by'abashumba njyewe kuri kamera simbizi umuntu yampamagaye kare agira ngo ni nimero zahamagaye ariko yari njyewe yego ambwira ko nawe umugabo we yari yaratwawe n'umugore wawe ntago ndavuga uwo muntu ariko yabimbwiye ye niko kuri uko niko kuri njyewe nagiye nakira benshi nagenda yambwira ati umugore wawe agiye kudusenyera urugo uko narushagaho kubimenya nabimutangaza ngahindura imico n'imyitwarire niko narushagaho njyewe kujya mu ngorane arizo naje kwisangamwo mukambona mu burasirazuba nta muntu n'umwe mpazi nta nubwo mpazi ariko nashimye imana ubu turimo turakora ikiganiro i Kigali noneho cyane nashimye imana yatumye umenyana n'abantu kumenyana n'abantu ni byiza cyane ni byiza yaba inshuti nziza z'umumaro zikugira inama ni byiza yego hanyuma ujya kubona ubundi bashe twakorana ikiganiro ngira ngo bakikurikiye bari kubyumva ujya kubona ko byageze ku ndunduro hari igihe ibintu bibanza kuza gafata nk'ibisanzwe ukumva ko bizarangira wenda ariko ujya kubona biri ku ndunduro uvuga uti noneho uko mbibona nta na gahunda ihari yo kurangira byari bigeze byari bimeze bite ujya kubona biri ku ndunduro ukavuga ati iki kintu noneho mana yanjye byanyuma Yesu ati iki gikombe kinde byari bimeze nabi kuko abantu bakurikiye neza bumvishe ko tumaze gupfusha umwana kenshi nabimenye mbere yaho ariko tumaze gupfusha umwana byabaye nk'aho ari icyorezo giteye iwanjye gute mu buhe buryo biba kenshi akagenda atavuze mbese biragenda birarenga bibindenga bwenge bibindenga kamere mbikurikirana uko mbikurikirana uko niko nawe yarushagaho kungirira urwango kuko abona hari ndimo gushaka kumubuza ibyo ahagombye kuba arimo rero ubuzima bw'urugendo rw'urushako bwaranshaririye mu buryo kubisobanura bigoye bushaririye aho umuntu umufatira mu kintu kibi aho kugira ngo agusabe imbabazi agasakuza kukurusha agatanga abagabo kukurusha mbese agafata umwanya wo kujya kubyumvisha abantu nageze igihe mvugana n'umuntu akumva ko ari byo namuvugishije uwo muntu agahita areka kumuvugisha biragenda bimbera bibi n'abana bo mu rugo bareka kumvugisha bakajya bamvugisha yagiye ni ukuvuga ngo niba mbyumva neza ukimara kumenya ko ari kujya mu iyo mico urwango hagati yawe nawe rwaravutse yego rwabaye rwinshi aho kugira ngo ahinduke cyangwa se amenye uko yitwara ngo ntabibona aho yahindukiye kunyanga akagenda mvuga nabi mu bantu
niwe mubona n'abantu yaganiriye nabo ndamwe kuvuga ko hari abantu bateye iki gikorwa inkunga batabizi abantu bagiteye inkunga batabizi rwose nabo igikorwa cyo kugira gute cyo kungambanira bagiteye inkunga mu bwebu bagiteye inkunga hari abantu bagiye bagiteye inkunga kuko nyuma yo gushyingura umwana tumaze gushyingura umwana habaye ikibazo atangira kujya hamagara abantu mu buryo bwo gucuruza imva y'umwana ko ashaka ko imva y'umwana ikota rugaterwa n'amakarika nubakirwa yasabye amafaranga hirya no hino ku isi mu by'ukuri umubyeyi umwe wayohereje atuye muri Suwede yohereje amafaranga ariko ayo mafaranga ntabwo icyo gikorwa yigeze gikora ahubwo yakoze iki kintu nisakagambane iki kintu nisakagambane kuko ayo mafaranga nta kintu yigeze akora kindi arimva ntiyakozwe ahubwo yabonye ko ibintu byamaze kujya bigaragara akoresha amafaranga yagiye asaba hirya no hino ayita ko ari ugukotera imva y'umwana kuyitera amakaro no kuyubakira ari umuntu watangira atabizi atekereze cyane atekereze kabiri hagati y'ukwezi kwa 12 kuri 29 tumaze gushyingura umwana uwabo waratanze amafaranga guhera mu kwa mbere kuzamuhugaza mu kwa gatandatu akabazi ko arimo gufata atangira gutera inkunga umurimo w'Imana ndagira ngo mubwire ko yashyigikiye ikinyoma agashyigikira icyaha cyo kungambanira rero atekereze kabiri atekereze kenshi ashakishe asubize ubwenge inyuma hanyuma amenye neza amatariki yatangiye amafaranga ko hari ikindi kintu cyateganywaga gukorwa isundi azari hari umuntu wakibaza yego byabayeho ko ushimutwa uragenda wisanga aho ngaho nk'uko bivuga sinzi nimba bimenyetso byaboneka bibaye ngombwa ko babigenza yego hari igihe abantu babikora ku giti cyabo ushingira kuvuga ko ari umudamu wari ubiri inyuma nimba abantu barakurikiye amavideo ya mbere yatambutse kuri Baraka TV bumvishe ko navuze ko umudamu yaje kugera ahantu nari ndi igihe nari mfungiye ahantu barabyumvishe uramwumva n'ijwi rya ndamwumva n'ijwi rya ngira umuntu tumara imyaka 10 ntabwo wayobe rw'ijwi rya ariko abari baraho baramubwiye ati turabizi ko abagore mugira amarangamutima uramutse ubonye ibyo umugabo wawe afashwe ushobora kugira andi marangamutima ibintu twakoze bikadutera akaga kandi utageze ku ntego bamenye neza ko haciyemo iminsi ibiri nibwo nakubiswe njya muri koma ahavuye ibintu babyumve ahavuye hagacamo iminsi ibiri nibwo nakubiswe njya muri koma rero kandi ntabwo nimba ntuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge nibo babyumve ntabwo naba naragiye kwivuza muri Rukara mvuye mu karere ka Nyarugenge ntabwo Rukara yifite ubuvuzi buhambaye ariko navuye muri koma nisanga nyine muri Rukara yego ntihagerageje kubaza umuganga ati nageze hano te yego akubwira ko urumva iyo umuntu avuye muri koma kenshi hagarura bwenge aravuga ati ahandi nihe ndi nihe muganga yarambwiye ati uri kwa muganga ambwira ati se bimeze gute byagenze gute ati hari abantu bagutoraguye uri muri koma ntabwo wavugaga nibo bakugejeje hano nubwo bugiye babimbwiyemo urumva se kumukurikirana cyane amaje se abantu wabamenye ati ntabagira neza abantu bagutoye natwe tukwitaho twabonaga natwe tutari bugaruke ariko ubwo uri bugarutse banakuzanye nta n'icyangombwa na kimwe ufite nubwo bakuzanye nta n'icyangombwa na kimwe ufite ntawe kukwishyurira ufite bakubwiraga ko bari kukuvura iki rero niyo ndwara bakuvuye nyamukuru urumva kenshi njyewe nakubiswe nimba ari umugeri kuko sinarebaga ariko nkubitwa ikintu aha mpita nikubita hasi rero ntabwo nabashije gusobanurira muganga ngo nafashwe gutya kuko sinumvaga habayeho nyine ubwo bakoresheje ubuhanga bwabo barapima ariko bambwiraga ko basanze n'ubugabo bwabyimbye udusabo twabyimbye rero ntabwo
navuga ibintu byinshi byabaye ntazi nkijya muri koma ntago nzi ibindi bintu byambayeho mu byukuri hari abantu bagiye bakurikira ikiganiro ngo umugabo arabeshya bla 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 birashoboka azariya ibintu uri kutubwira ko bashobora kujya ku bitaro bya Rukara bagasanga warabaye umurwayi waho yego kubera ko bagasanga n'inzira dusobanurira wagezemo ariko ateziyo ntago ari ibintu byo guhisha kenshi kuri kamera murayibona Rodonasi Rodonasi murayibona kiri ha matariki 2022 zo kwa munani rero ntabwo wajya guhimba nguhimba ikintu kirimo uburwayi atari ibintu byikorere niyo mpamvu nitwaje Rodonasi kugira ngo abantu rwose bahumuke bamenye ukuri nimba dusenga dusenge nimba tubitunaniye tubivemo ntabwo kujya mu rusengero nta gahato kabamo ni ikintu umuntu ni amahitamo y'umuntu kuba wavuga ukuri ni amahitamo yawe ariko nimba ushyigikiye ikinyoma umenye ko bice bishyire kera kizajya ahagaragara reka ndebe mu myaka icumi rero mwari mubanye hari umbwiye ngo ntago ariko yari ameze imyaka yatambutse warubanye ute n'umudamu wawe nta makimbirane yandi nk'abantu bagiye bakurikira kenshi amavideo ye ya mbere yinjira muri social media nawe ubuhamya bwarabwitangira ubuhamya bwarabwitangira kuko twari abajyanama b'izindi ngo umuntu byaramunaniraga akaza tukamugira inama twicaye turi abiri ahansanze ahamusanze ariko ntangazwa n'uko iyo nama twagiraga abandi twateshutse ku nshingano zayo rwari urugo rutarazamo urusaku n'isaha imwe abantu bakatugana muri ubwo buryo tukagira inama abasore batinye gushaka tukagira inama ingo zifite amakimbirane tukazikurikirana bikagenda neza ntabwo nta yandi makimbirane twigeze tugirana ntayo ujya gufatwa iryo joro hari umuntu watekereza akavuga ati ese ku manywa hari abantu bageze ubona bari imbere yawe badasanzwe mu buryo bwo kukugenza ujya gufata iryo joro ujya gufatwa iryo joro ku manywa wari ute umunsi wari waragenze ute murakoze ababikurikiye neza bumve neza kandi bakurikirane bashake abakristo nimba ari abakristo mu by'ukuri bakabuza umwuka nk'uko babivuga basenge umwuka agira ikintu abereka iryo joro nafashwemo itandukanye n'iryaribanjirije kuko iryaribanjirije ibyo ndakubwiye ngo byageze saa kumi n'imwe nari mfite ikiraka ahantu muri Rurindo ndimo manuka mu makorosi ya Shyorongi umuntu arampamagara ngo madamu wawe akoze impanuka bazirikane ko na madamu bampangije akoze impanuka ntayo yakoze yari umukobwa w'inshuti yacu akorera igikondo arampamagara ngo madamu akoze impanuka kandi nta muntu wo kumugeraho vuba ntawe bashoboye kumugeraho vuba ni mwihute mugeraho ugeze se hashika ahita akuraho telefone ngira ngo iramuzimanye uwo mukobwa ayikuraho yego abantu nahamagaye ntabaza ndabwira ko madamu akoze impanuka mbere y'uko ngera se hashika ngira ngo waba ari hafi amugereho nibo bahindukiye maze kugera muri se hashika barambaza ati uwo mukobwa wabona nimero ukayiduha narayibahaye mu by'ukuri narayibahaye maze kumenya ko nta mpanuka yabayeho uwakoze impanuka yicaye mu rugo arimo aganira uko bisanzwe kuri telefone rero uwajya kuvuga ko ari ikinyoma ugakeka ko ari iki cyari cyihishe inyuma y'ibyo kukubwira ko umugore atoza impanuka kandi ntacyo ntayo yakoze kuko mu by'ukuri bagira ngo batangaze ko nimbura bavuga ko ari njyewe wamubitse ari inzego z'umutekano zantwaye kuko nicyo cyahise gikurikiraho ngo namubitse